tayari leta z'ubumwe za Amerika ifashe imbunda nyinshi cyane za karundura izohereje mu gihugu cya Taiwana. Mu makuru dukesha ikinyamakuru New York Times ndetse na Reuters batubwiye ko byanze bikunze ari ubwa mbere Amerika itanze imbunda muri Asia hano muri Taiwana, ndetse zikanganye cyane ndetse batigeze babasha no guha Ukraine. Uyu ngo izingize Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri RwandapaparazziTV ni Vidi Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuduha subscribe kandi niba mutarana iduha mwese mushobora kubikora vuba na bwangu mukadukandira kuri subscribe mwanasoza mukadushyaringira aya makuru ku bandi banyarwanda benshi n'abarundi abumva ururimi rw'ikinyarwanda bose aho baba baherereye kugira ngo tubashe kujya tuba turi benshi dukurikirana aya makuru kuko nayingira kamaro kumenya uko isi ihagaze. Turihuse cyane niba mwamaze kubikora tugiye kwirukanka tujya muri Asia. Tayari leta z'ubumwe za Amerika ifashe imbunda nyinshi cyane za karundura izohereje mu gihugu cya Taiwana. Mu makuru dukesha ikinyamakuru New York Times ndetse na Reuters batubwiye ko byanze bikunze ari ubwa mbere Amerika itanze imbunda muri Asia hano muri Taiwana, ndetse zikanganye cyane ndetse batigeze babasha no guha Ukraine. Uyu ngo izingize bazihaye Taiwana ngo bakurikije ukuntu Taiwan iteye ndetse n'ukuntu Taiwana imeze ku buryo babikoze bakurikije uko Taiwana iteye. Impamvu batanze izi mbunda zimeze gutya zisukwazo ndetse zijyanye n'igihe ndetse zinajyanye n'ukuntu Taiwana yubakitse. Ubwo nshobora kukubwira gutyo ntubyumve neza igihugu cya Taiwana. Ndashaka kukubwira ko nta gihugu na kimwe bihana imbibi uretse guhana imbibi n'amazi y'inyanja. Rero umunyamerika yagiye gutanga imbunda mu gihugu runaka abanza kureba icyo gihugu ahantu kiri, noneho bakaba banafite n'imbunda ziba zijyanye n'icyo gihugu n'ukuntu giherereye aho kiba giherereye. Kuva ubu ngubu rero mbirimo ndakugezaho aya makuru. Izi mbunda Taiwan yamaze kuzakira mu gihugu cyabo bishimye. Perezida wa Taiwan Unisai yavuyeyo aravuga ati ndashimira cyane leta z'ubumwe za Amerika ku mbunda baduhaye za karundura. Ese waruzi ko umunyamerika atanze imbunda akurikije igihe cyose umushinwa yabasha kuza aje kurwana ahingukiye hasi ku butaka? Waruzi ko atanze imbunda zifite ubushobozi bwo guturitsa no gukubita imbunda yose yaturuka ku butaka iri kuza kurwana muri Taiwan? Izi ngizi bazise anti-tank mines ring and system. Izo ngizo nizo babashije gukura y'Abanyamerika, noneho baziha Taiwan. Ariko aba bagabo izi mbunda bazikura hehe? Ubundi aba bagabo bazikora mu biki? Nk'iyi ngiyi n'ubwa mbere twebwe twari tuyumvise yitwa gutya. N'imbunda nzi gusobanuriro gatoya, ni ukuvuga ngo izi mbunda batanze n'imbunda zijya kumera nka za Burende, ariko kandi akazi kazo nka buriya Taiwan ukuntu imeze zifite ubushobozi bwo kuba bwo kuzungurutsa landmine iki kirwa cyose ku buryo buri kintu cyose cyaza gitambika amaguru yacyo cyangwa Burende ikaza cyangwa se imbundi yariyo yose, yewe niyo zabize imodoka zikururana ikaza ishaka kwinjira ku matware ya Taiwan, byanze bikunze ntiwaharenga kuko izi mbunda ziba zamaze gutega ikintu cyitwa akamashu. Byanze bikunze uko waba ushaka kwinjira niko ntuza yawe ihitisha. Mbega tuvuge niyo wazana Burende yawe uri kuyinjiza ku butaka bwa Taiwan, ahangaha uraturikwa byanze bikunze. Izi ngizi zihita ziguturitsa izi za bombe, izi mbunda babahaye ziba zamaze kugira gute kuzitega. Ni ukuvuga ngo Leta z'ubumwe za Amerika yahaye ubwenge Taiwan, irababwira iti izi mbunda mbahaye nimuzifashishe kugenda muzungurutsa Taiwan yose, muyizungurutsa aya mabombe kuko izi modoka zifite ubushobozi bwo kugenda zikwikira amabombe yose agiye yabaga
mbega ku nk'ukuntu ubona Taiwan imeze mbega uhereye ahitangirira ivuye ku mazi aho hantu hose mushobora kuhatega amabombe ntabwo izi bombe ziturikana ikintu kitari burende ziturikana ibintu byitwa ibya gisirikare bimeze nk'ibimodoka bya gisirikare cyangwa burende ati muzungurutse noneho ubundi mwicecekere turabizi neza umushinwa nyiyibeshya akaza ku butaka hasi azahura n'ibibazo kandi ntashobora gufata igihugu ari mu kurwanira gusa mu kirere atigeze akandagira hasi ati rero bitewe n'igihugu cyanyu ukuntu kimeze ndetse ukuntu giteye nta zindi mbunda tubona twashoboraga kubaha zitari izingizi zibanza gukwikira amabombe mu butaka kugira ngo mubashe kubambira umushinwa bimwe bikomeye cyane ntabwo ari izo gusa nanone hari izindi zitwa volcano tanks izi zitwa volcano anti tanks izi zitwa volcano anti tanks M16 izi nazo ni karundura ntabwo zishobora ntabwo izi ni zitegura amayo mabombe ariko kandi zikaba zinafite n'ubushobozi bwo gutega ayandi mabombe mu mazi no kuvuga nk'amazi yose ya Taiwan iyi ngiyi yitwa gutya volcano anti tanker M16 izo ngizo zikora akazi ko gushira amabombe mu mazi mbese mu yandi magambo Amerika yatanze imbunda zijyanye n'uburyo Taiwan imeze ku buryo izingizi babahaye ari zo kugenda zirikora ubwirinzi bumwe bukomeye cyane igihe cyose umushinwa yaba ashatse guca ku mazi amato yashobora guturikwa ashobora kuyaturitsa bakayatwika noneho yashaka guca ku butaka hasi ahangaza abahari za bombe zizungurutse iki gihugu cya Taiwan zarashizwemo n'izi mbunda babahaye rero murumva ko Amerika ijya gutanga imbunda byanze bikunze yabanje kugenzura ngo ibanze irebe aha hantu imbunda zihakenewe zimeze gute ndetse no muri Pentagon niko babitangaje bavuze ko imbunda batanze hano ntabwo zimeze nk'iza Ukraine kuko izo bahaye Ukraine ni zijyanye n'ukuntu hariya muri Ukraine hameze hanyuma ibijyanye na Taiwan naho izijyanye na Taiwan nizo ngizo nyine umunyamerika yabahaye imbunda yabahaye zihagaze miliyoni magana arindwi na mirongo itanu kandi ngo baracyabaha izindi mu kwezi kwa kabiri bazabaha izindi mu gihe icyo ari cyo cyose umushinwa azaba gikomeje kubatera ubwoba no kubabwira yuko agomba kubatera umushinwa avuyeyo aravuga ati ibyo Amerika ikora byanze bikunze nibyo bigiye kutuma noneho dushiramo imbaraga nyinshi cyane nibyo twatekerezaga kuzumvikana na Taiwan tubireke noneho ikiba kibe dufata ikirwa cyacu tugitware ku ngufu bitewe n'uko umunyamerika arimo arapikapika abaturage ba Taiwan kugira ngo bakomeze guhangana natwe ibi rero nibyo bigiye gutuma noneho n'imiyaga twashakaga gushiramo tutakishizemo ahubwo tugiye guhangana nabo vizavi abo ni abashinwa ngayo nguko rero ayo namwe mu makuru akomeje kuvugwa hano mu kibuga cy'imirwano ayo ni amakuru akomeje kuvugwa ava muri Asia hano muri Taiwan uwiteka nakomeza guha umugisha ndewe ndahari gatanu kuri gatanu ngo dukomeze tubagezeho amakuru ntimukibeshye ngo mujye kure mujye muguma hafi noneho ubundi turusheho gukomeza kwibanira.